Yanjye ni Karangwa Jean Marie Vianney, nkaba naravukiye muri uyu mujyi wa Kigali, muri Nyarugenge, mu murenge wa Muhima, ubu ni akagari ka Kabasengerezi, ariko mbere bahitaga mu Kiyovu cy'abakene. Ababyeyi banjye ni Karangwa Sitani, yari mwarimu ayobora ikigo cy'amashuri cya Sainte Famille, mama yitwaga Kankundiye Teresa. Nk'abandi banyarwanda bose bakuriye muri iki gihugu, twakuriye muri politiki y'ivangura ry'amoko, aho bari barashyizeho politiki y'iringaniza cyangwa equilibre, byatumaga bamwe mu banyarwanda, cyane cyane abo mu bwoko bw'abatutsi, bahezwa mu kazi no mu mashuri. Ku bw'amahirwe, nko mu 1980 hagiyeho itegeko ryemerera amashuri prive kwajyaho. Ababyeyi bacu bishyize hamwe bashinga ishuri rya prive rya Pakope, akaba nanjye ariho nashoboye kwiga ndangije primaire kuri Sainte Famille. Nubwo byari nk'igisubizo ku babyeyi, ariko ishuri ntiryorohewe kuko bararinanije, ndetse n'abahiga bakomeza kujya babananiza kugeza ubwo poromosiyo za mbere zirangiza bajyanye diplome bari babonye bazishyiriye minisitire ngo azisinye, arazica avuga ko abo banyeshuri bakopeye. Aribyo byose byaterwaga n'uko iryo shuri rya Pakope baryasosiye n'abatutsi, bwari uburyo bwo kubabuza uburenganzira bwabo. Tugeze muri 90, urwo rwango noneho rwaragaragaye bitewe n'uko ya politike y'ivangura ry'amoko yari ihari, bashyiraga amoko mu byangombwa. Ibyo rero byatumaga n'ubundi abantu bose babaga babazi, famiye z'abatutsi zabaga zizwi. Ubwo rero 90 ubwo urugamba rwo kubohora igihugu rwatangiraga, mu ijoro bigitangira abasirikare bo kwa Habyarimana barashe mu kirere, bucya binjira mu ngo z'abatutsi ngo baje gusaka imbunda, ngo nibo baraye barasa. Mu gitondo natwe iwacu baraje baza gusaka, bahageze batwicaza muri salo, bazunguruka mu byumba bajyamo hose barasaka. Bageze mu cyumba cy'ababyeyi hari udufaranga babonye, umusirikare utuguye waza asohoka ati aya mafaranga ni ay'inyenzi. Papa arabahakanira, noneho ahita abwira bagenzi be ati muze tugende tujye kwiga ikibazo cy'aya mafaranga y'inyenzi. Byamufashije kuko batamutwaye, twagumye aho, ariko ntibyatinze baravuga ngo abantu ntibagende. Papa yari afite ikibazo cy'umutima, icyo gihe yahise yifuza kujya kwa muganga, agezeyo basanga byariyongereye, bahita bamushyira mu bitaro. Bamushyize muri clinique, nabwo mu ijoro ryakurikiye hari mushiki wanjye witwaga Edith wari wamurayeho. Icyo gihe muri clinique abantu binjira ku ruhande rureba muri ka Kigali, yicaye ku ibaraza rya ka Kigali arimo, ariko umugoroba ari wamurayeho, abasirikare baraza bamubonye baza kumwaka ibyangombwa, bahita bavuga ngo hano harwariye inyenzi. Kuva ubwo bahise bahagarika ko abantu binjira kuri urwo ruhande rurebana na ka Kigali, noneho bakajya binjirira imbere. Bahise bazana abasirikare bahashyira uburinzi bwo kurinda izo nyenzi. Ibyo rero ntabwo byamaze igihe, kuko Papa uwo mutima byageze aho urahagarara mu gihe gitoya, yitaba Imana. Ubwo uko baravuze ngo dusohoke, twakomeje kujya kwiga kuri APACOPE. Ariko kwiga muri APACOPE muri icyo gihe nabwo byari ikibazo, nk'uko ryari ishuri bitirira ko ari iry'Abatutsi. Twajyaga ku ishuri, hakaba igihe mu nzira duhura n'abasirikare cyangwa abajandarume bakadukubita. Kugira ngo ibyo tudakubitwa cyane, twize amayeri y'uko twazajya tugenda turi groupe, tukagenda turi benshi. Ikindi, icyo gihe amashuri abantu bambaraga bose kaki hasi, hejuru mu mashuri ya leta bakambara umweru, muri privé bakambara ubururu, ariko mugatandukanywa n'icyapa mwashyiraga ku mufuka kiranga buri shuri. Twe abo muri APACOPE twajyanaga icyapa twafungishije igikwasi, ariko twasohoka mu ishuri tukagikuraho kugira ngo batatubona. Ariko uwagiraga ibyago ntagendane na bagenzi be, we yarakubitwaga. Nabaha nk'urugero rw'umwana twiganaga. Umunsi umwe byari ku cyumweru, twasubiye ku ishuri dutegura examen. Noneho dutashye ntiyagendana natwe muri groupe, ajya kureba mwene wabo wakoraga kuri hoteli Simbi. Avuyeyo, abasirikare bari bafite bariyeri hariya hahoze École Belge baramuhamagaye, baramukubita, baramwica. Twamubonye ku wa kabiri ubwo barajya bamujugunya kuri CHK, baba babona igisambo babonye. Twamubonye ku wa kabiri baramukuyemo amaso n'inzara. Twakomeje kwiga muri izo situation, aho abanyeshuri mu gitondo azaba bakubiswe. Ariko hari n'umunsi umwe wari préfet Renzaho yohereje, yaje ku ishuri azana n'igitero cy'abasirikare, baza gusaka ku ishuri ngo barimo barareba imbunda. Baratuzengurutse, buri shuri rijyamo umusirikare, baza baje gusaka abakobwa, bakabakuraho imyenda ngo barebe ko batanditseho Kigeli. Ubwo uwayoboraga ishuri bahamagaye représentant légal Shamuki Gasharire, niwe waje avugana na Renzaho. Nyuma tubona ishuri barareretse. Représentant légal Shamuki Gasharire nawe we niyo bishe bwa mbere ku itariki ya 7. Twakomeje kubaho gutyo, nta mutekano mu gihugu. Noneho tugera mu 1994. Muri 94, umunsi umwe hari ku mugoroba, duhagaze ku muhanda n'abasore twari duturanye. Jenoside ibana ari umusore ufite imyaka 21. Noneho mu rugo numva bantumyeho ngo nimuve ku muhanda muze, byakomeye. Hari famille y'i Burundi yari i Burundi, yari telefonnye mu rugo ibabwira ko indege yarimo perezida w'u Burundi na Habyarimana bayirashe kandi bitabye Imana. Ngo umenya televiziyo cyangwa radiyo y'u Burundi yo barabivuze. Babivuze rero, iyo famille, hari famille yadutelefonnye irabitubwira. Ubwo rero mu rugo bahise badutuma bati: "Muve mu muhanda, byakomeye." Twaratashye, dutangira kwibaza icyo gukora. Bukeye twishyize hamwe n'abasore twari duturanye. Hari abahungu twari duturanye bakoraga muri Croix Rouge, bakaba barajyaga bagemura, bajya kureba imfubyi zabaga mu kigo twari duturanye cy'ababikira bitwaga Bakarikuta. Kubera abantu bumvaga ko mu bigo by'Imana ariho hari amakiriro, naragiye n'umwe muri uwo muhungu, tujya mu kigo cy'Abakarikuta kubasaba ko baduhishira abantu. Baremeye, ariko bavuga ko batahisha abasore, ko bari bufate abakobwa n'abakecuru cyangwa n'abantu b'abasaza bakuru n'abana. Abasore mushobora kuduteza ibibazo. Twaragarutse, dufata abantu bo mu ngo twari duturanye, tubajyana mu Bakarikuta. Kuhajya byabaga byoroshye, kuko icyo gihe kera ingo nyinshi zabaga zifite clôture y'imiseke cyangwa imiyenzi. Tugenda ducamo inzira, turagenda tugera muri icyo kigo cy'Abakarikuta. Turangije, tw'abasore turagaruka. Twaragarutse, tuguma muri karitsiye, tujya inama, turabaza tuti: "Nihaze Interahamwe, turemera turwane nazo, ntabwo twemera gupfa duhagaze. Ariko nihaza abasirikare, kuko baba bafite imbunda, ni ugukizwa n'amaguru." Twarahagumye, hashize nk'iminsi 2, numvise ngize ubwoba, mbwira umwe mu bahungu twari kumwe namwe: "Hano hantu bashobora kuba bagiye kudutera, reka duhunge." Twaragiye, azana n'undi mugenzi we, tugenda turi batatu. Twaragiye tugira, turongera dusa nk'abinjira mu Bakarikuta, ariko tuhageze, kubera ko batari kutwemera kwinjira, duhita dusimbuka ikigo cyabo, tumanuka tujya muri ruhurura yari iruhande. Ni ruhurura ivana amazi mu mujyi iyajyana kugera nko ku Kinamba. Tuhageze, tugeze hasi hari amazi menshi, tuzamuka gatoya ngo twegere ahatari amazi, tuhasanga umugabo bitaga Andre Kameya, wari umunyamakuru. Twamusanze afite icupa ry'amazi n'akaradiyo. Ako kanya aratubwira ati: "Mwihangane, iminsi 3 nishira, uzaba akiriho ntacyo azaba kibaye," ati kuko FPR yatanze itangazo ko nibadahagarika ubwicanyi yo ibuhagarika. Ati: "Mwihangane, tugendere kuri icyo cyizere." Tumva koko ko mu minsi 3 wenda FPR izaba itugezeho. Iyo ruhurura twayamazemo iminsi 2, ariko rya cupa ry'amazi, ko twari turi bane, ryari rishize. Nafashe icyemezo, nabaye reka nsubire muri karitsiye njye gushaka andi mazi. Mugenzi wanjye nawe arambwira ati: "Reka nguherekeze." Twaragiye, turongera dusa nk'abasubiye mu rugo. Ubwo hagati aho, wari konseye witwa Nyirabagenzi yari yahamagaye Renzaho, aramubwira ngo Abatutsi bo muri Rugenge bashaka kwica Abahutu. Ubwo rero twahageze igihe kibi, renfort yo kwa Renzaho ihageze. Tukihagera, twagiye kumva twumva induru ziravuze, abasirikare baduturuka hejuru baza barasa. Baraje barasa, twiruka mu kivunge. Ubwo njye naragiye njya nko ku nzu ya gatatu, harimo annexe irimo abasore barimo bakina amakarita. Ntabwo bicaga, ariko bo nta nubwo bari bihishe, bari Abahutu. Naragiye ndabinjirana, mpita ndabanza njya mu cyumba, mfungura icyumba, nkuramo irangamuntu, nyijugunya munsi y'igitanda, ndagaruka nicarana n'aba basore, nanjye mpita mfata amakarita kugira ngo njijishe nk'uwakinaga. Umusirikare yarinjiye, arabaza ngo: "Nta muntu winjiye aha?" Mbari njye nsubiza, ndavuga ngo: "Ntawe." Nyuma ajya gushakisha ngo arebe ko ntawe yishe mu cyumba, aramubura, aragaruka ati: "Munyereke ibyangombwa." Muha ikarita y'ishuri ya Pacope. Ayirebye aravuga ati: "Ariko se ubundi ubu koko ubu abantu bari hano bose ni abacu?" Umumama wari aho aravuga ati: "Bose ni abacu uretse uwo nguwo." Ubwo yaranshoreye, arambaza ati: "Mu rugo ni?" Namweretse urugo rukurikira, ndamubwira: "Ni iwacu." Twaragiye, yari afite imbunda n'akantu k'agahoro nka kamwe bajya batemesha amakoma. Nagiye nsenga, mvuga nti: "Mana, umfashe byibuze ndase ntantemeshe kariya kantu." Turagenda, tugeze kuri icyo gipangu, abona intebe inkari, arambwira ngo: "Genda wicare." Mu gihe ndi kugenda Mugenzi we aramubwira ati: "Murangize vuba tugende, imodoka iraje." Nahindukiye kubera iryo jwi nayo numvise, noneho undi nawe ahita ndasa. Mu by'ukuri yarapimye ku mutima, ariko ko nari mpindukiye, isasu ryinjiye mu mugongo risohokera hano mu ijosi. Nahise nikubita hasi, nawe aragenda. Muri ako kanya uko baturasaga, barashemo abasore, baturashe turi umunani, barindwi bose barapfuye, kuko n'utarahitaga apfa, interahamwe zarazaga akaba arizo zimurangiza. Mu gihe ndyamyeho, hahise haza interahamwe twari twiganye muri primaire, twari tuziranye, twahitaga Rubunda. Irangije irandeba, aravuga ati: "Vianney yapfuye?" Namwe ndacyari muzima. Ndamubwira nti: "Rero hari ikintu nshaka gusaba, niba byashoboka ungeze ku bakarikuta, kuko numva ko ku bakarita nshobora kubona ubutabazi, cyangwa niba bikunaniye iyo grenade ufite wigendere, ko numvaga ntifuza kwicwa n'umupanga." Ubwo yari kumwe n'indi nterahamwe. Ubwo yavuze ngo banyishe, hari undi mugenzi wanjye wari uryamye hirya yihishe, abyumvishe nawe ahita aza yirukanka ati: "Vianney baramwishe," witwa Lambert Baduka. Yahise abwira indi nterahamwe bari kumwe yitwa Kabanda, aravuga ati: "Murinde ntagire ugira icyo amutwara." Yarazamutse aragenda, agenda azana essuie-main, ayimfungaho mu ijosi kuko amaraso yarimo ava cyane. Baranteruye bangeza mu rugo. Noneho wa mugenzi wanjye Lambert Rubaduka afata telefone atangira gutabaza. Ntabwo nzi aho byanyuze, ariko nagiye kubona mbona haje wari padiri mukuru wa Sainte Famille Anaclet, ubu ni Musenyeri ku Nyundo. Anaclet yaraje afata risque yo kuza kuntwara kuko nawe yashoboraga kwicwa. Yasabye Munyeshyaka kumuherekeza, Munyeshyaka aranga. Yari padiri babanaga w'interahamwe, ubu ngubu aridegembya mu Bufaransa. Ariko Anaclet we yaremeye, araza aramfata n'imodoka, tugera Sainte Famille, hari indi minibisi irimo abapolisi yavugaga ko yari yatse uruhushya Renzaho. Kiliziya yari i Nyamirambo, yarimo imirambo, agira ngo arebe ukuntu bayikuramo, yari hamaze iminsi. Yaranjyanye angeza kwa muganga kuri urgence. Tuhageze, muganga anyereka aho ndyama, ariko ubwo maze kwinjiramo hahise haza indi modoka izanye abasirikare barashe, nabo abereka aho bajya, atangira kubitaho. Hashize akanya nabajije wa muganga nise ko mbona nta muntu unyitaho kandi meze nabi. Arambwira ati: "Se wowe harya byagenze gute?" Ndamubwira nti: "Bandashe." Ati: "Reka turebe." Neguyeho essuie-main, arangije arareba, arambwira ati: "Ubundi urabona iri josi aricyo narikora?" Arongera ati: "Ariko ubundi," ati, "dore abasirikare bacu bari kubarasa, none namwe muri kuza mutega ayo majosi yanyu." Ahita yigendera. Ngo mpita numva ko ntashobora kuvurwa. Ndibuka aho muri urgence hari isaha imanitse, niryo jwi numvaga. Narayirebye, ndavuga nti: "Ibyo byose nko minota 15 ndaba napfuye." Nihaye iminota 15, ndaryama ndasinzira, ariko nkangutse mbona yarenze. Ku bw'amahirwe narebye ku ruhande, mpita mbona umumama w'i Nyamirambo, Madamu Rugumire Jeanne, twamwitaga Mama Thierry ko niyo mfura ye. Naramuhamagaye, noneho arandeba, ubona agize agahinda kenshi no kwiheba, arambwira ati: "Uyiryamye aha ni mushiki wa Rugumire, uriya n'umwana we, uriya mwana uryamye hariya ni uwo kwa Muyango i Nyamirambo." Ati: "None nawe uraje." Mbese wabonaga twamubanye benshi. Arambwira ati: "Ariko ihangane, ndaje ndebe icyo nagukorera." Yaragiye, ariza akanya, araza ampa agashashi ka serumu, arambwira ngo unyweye serumu imwe ubundi abandi banyuza mu rushinge. Yarayimpaye ndayinywa, ati: "Ihangane uyinywe," ati: "Ngiye kuba mfasha uyu mumama," ati: "Nindangiza nawe ndaza ngufasha." Yaragiye koko, hashize akanya araza arandoda, ndoda aho isasu ryinjiriye naho ryasohokeye. Amaze kundoda yanjyanye, yanshakiye aho ndyama, anjyana muri pavillon aho twabaga turyamye hasi, ndyamanye n'undi musore ku kamatera kamwe kaba kari kuri brancard. Yangiriye neza kuko kuri CHK ubundi abandi babajyanaga mu itente yari aho ngaho. Muri iyo tente rero nijoro barazaga bakica abantu. Ubwo n'interahamwe zarazaga zikava mu makaritsiye zikaza kureba abantu babo bari aho ngaho. Ariko n'aho ngaho mpageze nabwo nijoro abasirikare n'abaganga n'abakozi bose bo mu bitaro bazaga gutwara abantu. Baraje ugasanga baje kubona umuntu w'umudogiteri afatanyije n'umupuranto bari kuza gutwara abantu bo kujya kwica. Ubwo ku munsi ukurikiye, kuri iryo joro baranrebye bavuga ati: "Uyu yararembye." Noneho ku munsi ukurikiye nabwo abasirikare baraje bahita basohora abahungu bose, hari ku manywa, baravuga ngo nta murwaza bashaka. Batse ibyangombwa abasore bose bari barwaje abantu aho b'Abatutsi, barabasohoye, nta n'umwe warenze CHK. CHK yabereye ubwicanyi bukabije bwakorwaga n'abaganga b'abadogiteri bafatanyije n'abandi bakozi baho b'abapuranto. Nyuma haje kuza umugabo duturanye bari bamutemye, ariko bamutemye agiye gutabara mukuru we bari baje kwica umugore we. Icyo gihe baje babahaye icyumba muri pavillon iruhande rw'aho narindi. Umugore we ambonye aravuga ati: "Twari tuzi ko wapfuye." Ndabaye ndahari. Bagiye bamfasha igihe cyo kujya gusohora abantu, bakaza rimwe na rimwe bakampagararaho. Ariko byaje gukomera rimwe ubwo hari umukobwa waje aransuhuza, arambaza ati: "Amakuru?" Ndamubwira nti: "Njye nta kibazo." Ati: "Se mu rugo barahari?" Namubwira: "Nta kibazo mu rugo dufite." Aravuga ati: "Ariko ndakuzi," ati: "Nturi uwo kwa Karangwa?" Ndamubwira nti: "Yego." Ati: "Njye nigaga muri ka Kigali," ati: "Papa wawe ndamuzi," ati: "Iwacu ni abasirikare." Kera habagaho bita maître principal de zone, ni ukuvuga papa nubwo yayoboraga kuri Sainte Famille ariko yasuperivizaga kuri EPA Muhima na ka Kigali, bivuze rero ngo abanyeshuri ba ka Kigali babaga bamuzi. Ubwo namubajije icyo yamfasha, arambwira ngo arabwira musaza we. Yambajije icyo nifuza ko yamfasha, ko yambwira ngo ni umurokore ngo waje gusengera abantu. Ndamubwira niba byakunda ngasubira mu rugo. Arambwira ngo arabwira musaza we ngo ni umusirikare ngo afite imodoka. Ariko aho kubikora yaragiye atanga amazina yanjye. Nagiye kumva ngo naje umusirikare amagarara ahagaze aho ngaho, arabaza ati: "Witwa Karangwa ninde?" Nambwiye ni njyewe. Aramfata aranshorera ati: "Tugende." Twaragiye, wa muhungu twari turyamanye yarirutse ajya gutabaza ya famille, nibo baje bahamagara ba basirikare bajyaga babafasha. Umusirikare wabakuriye araza aravuga ati: "Ariko," ati, "uyu mwana sinababujije kujya mumujyana." Abandi bati: "Ariko uyu mwana twamenye ko ari inyenzi nubwo mwatubujije kumujyana." Ariko arababuza, ndagaruka. Ariko ngarutse uwo musirikare abwira ya famille ati: "Izi nyenzi mukomeza gukiza, ubutaha muzajya mujyana nazo." Bwarakeye kuri CHK batwaraga abantu. Icyo gihe batujyanaga hariya kuri morgue, niho biciraga abantu. Nahagarukiye nk'inshuro eshatu. Bwarakeye rero, iyo famille, kubera ko bari babonye nshobora kubateza ikibazo, bafashe icyemezo cyo gutaha. Biyemeza ko batashye, baraza barabimbwira bati: "Rero turatashye, nitugera mu rugo turashaka umuntu ufite imodoka ariwe uzaza kugutwara." Bageze ku muryango, hari umupapa waje arambwira ati: "Bariya bantu ubwo bagiye urahita upfa." Ati: "None bakurikire, nugira amahirwe uragera iwanyu, cyangwa niyo wapfira mu nzira wenda bazavuga aho wapfiriye." Nahise mpaguruka ndabakurikira, ndababwira nti: "Rero ndagira ngo tujyane, niyo napfira mu nzira nta kibazo, wenda hakazagira umuntu wo mu rugo ubaho, muzamubwira aho napfiriye." Banshyize hagati yabo turaza, harimo abafite irangamuntu zo ku Gisozi. Mu nzira baduhagarika bakavuga ko turaba ku Gisozi, ko uwo batemye bakavuga ko byari ikibazo cy'urugamba rwo ku Gisozi, ko aho Inkotanyi zari zarahageze. Twaraje, ariko mu nzira nta muri quartier commercial nta mabariyeri menshi yari ari, n'abantu bari bahari, kereka nk'abantu bake bake twahuraga. Tugeze rond-point baravuga bati: "Aho barakuzi, biri bube ikibazo." Ku bw'amahirwe hahise hazamuka imodoka ziturutse mu bice bya za Gikondo cyangwa Kicukiro, ziducaho kuri rond-point, z'abantu bari bahunze bapakiye bameze nk'abimuze. Twaramanutse, Interahamwe zakurikiye izo modoka bagiye kubasaka, kuzisahura, bituma dushobora kwinjira muri karitsiye. Tugeze muri karitsiye nawe babandi bahise bagenda, nanjye ndatambika, mpura n'umugabo witwa Rumanzi. Rumanzi yari afite ikibando, arambaza ngo: "Uje gukora iki?" Ndamubwira naho narindi byari bimeze nabi, ariko anjyana kumpisha, ahita anshyira ahantu mu rugo rw'umuntu twari duturanye. Hari harimo, nsanga hari n'undi mwana wari uhihishe bitaga Maridadi. Uwo Maridadi rero bashiki bari barageze muri Mille Collines, ariko batazi aho ari. Bakomeje bashakisha, baza kumva ko Maridadi ari aho ngaho. Noneho ariko uwo muntu ababwira ko nanjye turi kumwe. Baravuga bati: "Hari n'abantu babo bageze aha, reka tubabwire turebe ukuntu tubazana." Muri Mille Collines hari abajandarume bari barahihishe, noneho abantu bakabanegosiya, bakabaha amafaranga, bakaba babazanira abantu. Ubwo barabanegosiye, tugiye kubona tubona abajandarume baraje baradushoreye, batujyana Mille Collines. Tugeze Mille Collines nahasanze abantu benshi, tuhamara iminsi tugumaho, ariko tuhasanga Mille Collines irinzwe n'abasirikare ba UN b'aba Bangladesh, ariko mu by'ukuri nta burinzi bwari buhari. Twagumye aho, abantu batangira hari abegeraga abasirikare ba UN babanegosiya, bareba niba bashobora kujya hanze. Ndibuka ko rimwe bigeze kuza basohora amalisite y'abantu bari bafite ubutumire bwo hanze cyangwa prise en charge, bashaka kugira ngo babajyane hanze, ariko baramanutse bageze hariya hasigaye sitasiyo ya SP, kera yari Sopetrad, Interahamwe zabambuye UN zirabakubita, ariko nyuma barabareka bagaruka muri Mille Collines, tubona baje bakubiswe. Twagumye aho, tuza gukizwa nuko habaye kugurana impunzi, aho batubazaga bifuza kujya ku ruhande rwa FPR, batugurana n'izindi mpunzi zari ku mahoro zaje ku ruhande rwari rurimo ingabo za Habyarimana. Twagize amahirwe rero, iryo gurana rirakunda, rigenda neza. Abasirikare ba UN baraje badushyira mu makamyo, turagenda, tukagenda tukagera hariya hahoze rond-point hafi ya Convention, bakatugurana, turagenda, batujyana i Kabuga. Turi muri Mille Collines, Rusesabagina wavugaga ko ariwe wadukijije, ntabwo ari byo, ko nta ruhare yigeze abigiramo. Ahubwo icyo yakoze, yaracuruje, kuko ibyumba byose byarimo abantu, kandi abantu bagiye babijyamo bivuga ko bamuhaga sheke zitanditse, zo bita chèque en blanc, ku buryo nyuma yagiye aziyuzuriza. Ntabwo rero yigeze adukiza, ntitwakijijwe na FPR. Bashoboye kutugurana tujya mu ruhande rwabo. Tuhageze batujyanye Kabuga, nibwo twabonye umutekano, tubona ingabo zitubwira ngo muhumure, ntibicyongeye. Baduha ihumure, baratuvura, batwereka urukundo, baduha ibyo twari dukeneye byose. Nsoza, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, turabashimira n'ingabo mwari muyoboye ko mwadutabaye. Mwaradutabaye kandi murangije mutuvura ibikomere by'umubiri ndetse n'iby'umutima, turakura, tuba abagabo, turiga. Ubu uyu munsi nabaye umugabo, narashatse, mfite umugore n'abana batatu. Nta bwoba tugifite, nta kurara hanze, nta kurara mu bihuru cyangwa za ruhurura. Ubu dufite umutekano wose. Ni ukuri murakoze, Imana yubahera umugisha. Murakoze, dukomeze twibuke twiyubaka.